بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله العلي العظيم الكبير المتعال ذي العظمه والكبرياء والجلال واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له المتفرد بصفات الكمال وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد بفند من يترجع كم جيني سمو جاتشو أو تركي غر رسالة يتقى الدعاء الذي لا يرد بشاتك فغنغو أبو السبي بدا سويدك إنما إتينا جتابو تكفية كانت سكوين فضلة الشيخ عبد الرزاق rebu na wabduni ntokiseni ari badeli hafi muri kino gitabo tukaba turi kwigamo shurutu ibisabwa byaba ari byo umuntu agomba kumenya byaba ari ibyo agomba gukora byaba ari ikinyabupfura agomba kurangwa nacyo igihe agiye gusaba Allah hana wa ta bityo yaramuka abishyize mu bikorwa ubusabe bwe nta kabuza bukaba bwakwakirwa ku bushobozi bwa Allah hana wa ta tukaba tumaze kubonera hamwe ibintu bigera kuri bitatu

نوكو أقوم بقراءة الكتبة إجيه أجيء بقراءة وصي. استقباله القبلة يقتبر من الآداب الجليلة للدعاء التي تدل على تعظيم داعي للشعال الدعاء واهتمامه به. دير قراءة الكتبة نهاب غير تجكو ندرس نحن نبغي شرط نحن نبغي أرجس أبغا كجلا نبغي وصي نبغي مانو بغا أخير قوي. ويا أهوغو يقتبر من الآداب الجليلة للدعاء أهوغو بفتقى نجنغ مجنب فورا چوبا هتچاني چوغو سبا وو سبي فيرو چنغ مجنب فورا أمونه وجيغو سبا الله سبحانه وتعالى أسابغا نو كوري جزاكي بلا كوري جزاكي نو أريش نيو فورا جيزا تدل على تعظيم داعي لشأن الدعاء ubu nkwite imami hibihe ni ukubari yuko ukoresheje kibura byerekana yuko uyu muntu uri gusaba Allah ari aho ari aha ikuzwa ubusabe ndetse ari gufata ubusabe nk'ikintu gikomeye nk'ikintu gihambaye ndetse afite na ihitimamu afite ubushake bukomeye bwo gusaba Allah ari aho ari ndetse afite n'ubushake bwo gusubizwa na Allah subhanahu aho ari ولهذا صح عن النبي صلى الله عليه وسلم في مواضع عديدة أنه استقبل ودعا كما حصل في غدة البدر حين رأى كثرة العدد المشركين على عدد المسلمين فاستقبل نبي نبي الله صلى الله عليه وسلم القبلة ثم مد يديه نيومانفو aha garagaye haddii tisoha yaree kana yuuko inuu inuu imaan muhammad suradhaa waa ni wasilaama yagaragaye ahaanu hati haleya yaree jira kibila hanyuma yaadaan jiza akasaba waa sababee akamu haswala fiigata tibidri muuko bya garagaye kumensi wurgadan barbaadu bidir inuuma yuuko inuu inuu imaan muhammad suradhaa waa ni wasilaama. abunye yuko umubare waba shirikina umubare w'abahakanyi ari munini cyane kurenza umubare waba islamu of pastakbala nabi yun lahai sonadahu wani wasalama inu ayi iman muhamadi sonadahu wani wasalama yadda shi hanyuma aranjije azamuna maboko yi asaba allah subhana wa ta'ala. da yadda yin dalilin yadda kaina yuko kuka yin da kipla? adakin ya mutima kuri waa wundi. وذلك أن استقبال الداعي للقبلة من الأسباب التي يرجى معها أن يستجاب دعاءه فليس هو من شروط الدعاء وإنما من الآدابه الحميدة ريرو كل شيء ذا قبلة، كل واوندي أجيق سبا الله سبحانه وتعالى ni imwe mu mpamvu zitanga icyizere cyo kwakirwa ubusabe kuri wa wundi ugiye gusaba aro hantu batara fayisahu wa minishorute rero ntabwo ari kimwe mu gisabwa kugira ngo busabe bwo umuntu bwakirwe ngo bibe ari ihame yuko ari itegeko ry'uko umuntu agomba kwishyura kibura hoya wa inama mili ara da ahubwo

atohara tumi n'aga bido ntayibane nuko ugira isuku umuntu agiye gusaba agiye gukora ubusabe ni kimwe mu kinyabupfura cyiza kuri wa wundi ushaka gusubizwa ubusabe bwe nabyo ntabwo ari sharite cyangwa se ntabwo ari itegeko ntabwo ari igisabwa kugira ngo ubusabe bw'umuntu busubizwe ahubwo ni kimwe mu kinyabupfura cyo gusaba ubusabe فلا شك أن الداعي إذا كان على طهارتي فإنه أفضل وأتم لدعائه ومناجاته لله عز وجل نحاق شدري كان يوكو إجيه أمون أفتسكو أفتعوذو أهانقاها فإنه أفضل نهو بيبا الأفضل نهو بيبا أربيزة جانيه وأتم لدعائه ومناجاته لله عز وجل لسي نو ها نو امو نو ابا يوزو يي تيانغسي ابا عالموري بوزي ييزا ييجو تا كامبيل الله سبحانه وتعالى نو الله االو سبحانه وتالا كولينزا ادافتي موزو لان ها لترنو دو اي اكما من هالي الهدف دايره كوريوكو اجي همونا في تسوكو ابا عالموري ها يوزو يي ابا عميزا نيزا كرنزة إيه ايضا اعوذ ايضا افتت من عند مطاوية هذا اداب ايضا يسمى حديث يتلسق نهيمان محمد صلى الله عليه وسلم وعن مهاجر ابن قنفذ رضي الله عنه انه سلم على النبي صلى الله عليه وسلم وهو يتوبه حديث يترسي مهاجر ابن كنفز رضي الله عنه الله أنه سلم على النبي صلى الله عليه وسلم يجزي قصوهوزا إن ويمان محمد صلى الله عليه وسلم يمتر يا سلام إن ويمان محمد صلى الله عليه وسلم تجيه يليه أتوازا تنسي أجمو ألفتهوز فلم يرد فلم يرد فلم يرد عليه

E, isuku ari igisabwa kugira ngo umuntu asubize asalam se e, cyangwa se nanone asabe ubusabe ahubwo ahangaha nuko inwa y'imana muhamadi s wsaama yabonaga yuko kwikiriza asalam afite isuku cyo cyuzuye kurenze kuba yayikiriza adafite isuku niyo mpamvu ahangaha sasobanurira uyu musaaba agira ati inahu lamyamnaani

ni harimo kuvuga allahu suhanu wa taala rero iyi ngiyi ikaba ari daliri yerekana yuko mu gusaba allahu suhanu wa taala umubare afite isuku ari ikinyabupfura cyiza cyane ndetse ari imwe mu mpamvu yo kongererwa amahirwe yo gusubiza yo gusubizwa ku busabe bw'umugaragu kubera yuko umugaragu abari muri hari yuzuye kurenza adafite isuku iyo ngiyo nayo kikaba ari icya gatanu mu bisabwa ariko cyo kigendanye n'ikinyabupfura umuntu asabwa kurangwa nacyo igihe agiye gusaba allahu subhanahu wa taala ariramuru asarisu reka ni udukomezanye n'ikintu cya gatandatu umuntu asabwa kugira ngo ubusabe bwe bwakirwe rafi ariya dayini andi ni ukuzamura amaboko abiri kuzamura amaboko igihe umugaragu ari gusaba Allah wa taala ni imwe mu mpamvu ikomeye yo gusubizwa ubusabe bw’umugaragu ukuri hedariri فعن سلمان الفارسي رحمه رضي الله عنه فعن سلمان الفارسي رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال بِتْرُ سلمان الفارسي الله من إن إيمان محمد صلى الله عليه وسلم يرفزتي إن ربكم عز وجل حيي كريم يستحي من عباده إذا رفع يديه إليه أن يردهما صفرا إن غيمان محمد صلى الله عليه وسلم نفذتي إن ربكم عز وجل تمبجكورين يغسن الله سبحانه وتعالى حيي كريم ني أمني سنكاني ni n'umukarimu cyane n'umugwa neza cyane kubera ubu neza bwe n'ukuntu ari umunyesoni cyane yasita hi mi na ibadi iza rafa nka nyadayihira yi agirira isoni umugaragu we igihe amuzamu igihe umugara we azamuye amaboko amutakambira anyura dahumasifura مويموغاروغو اما نور موكو ايا مانوري مارمزا اشامسي ايا الله سبحانه وتعالى امهاي فالله عز وجل موبيكوري الله سبحانه وتعالى العني ومكونه وِهَادِجِهِ udafite icyo akeneye ku bagaragu be udafite icyo ashaka icyari cyose ku bagaragu be ahubwo ibirenganzira byose aribyo bimukeneye umukungu wihagije wigize ndetse ari we unagize ibirenganzira byose yasita shimi n'ibadihi idarafani rehi ya dayihiyu annyura agirira isoni umugaragu we igihe umugaragu yamutakambiye azamura amaboko Allah isoni ndetse n'amaboko ye aramutse ntacyo amuhaye ukubera ikihe abantu batahara agirira isoni uyu mugaragu hamwe no kuba nta kintu na kimwe amukeneyeho wazarekare anahaye atarafaya dayine irasama كبيريتي الله سبحانه وتعالى أجرد إسوني يوم غلاقوه يجزا زميا مبكو وذلك لأن هيئة رفع إلى السماء كبريكو كوا يوم غلاقو يجزا زميا بجعل بطونهما إلى السماء أو مقابل وجه الكوكري يوم غلاقو afata inda cyangwa se inda y'ikiganza cye akayerekeza mu kirere cyangwa se akayerekeza ahateganye n'amaso ye cyangwa se ahateganye n'uburanga bwe aho ngaho turabona uburyo bazamura cyangwa se uburyo bwo kuzamura amaboko umuntu asaba arobu supuhanga bata ara umuntu afata amaboko ibiganza bye akabifatanya hanyuma noneho inda inda y'ibiganza niyo yerekeza mu kirere inda y'ikiganza ahangaha hasuhuza niho umuntu yerekeza niyo inda y'ikiganza niho umuntu yerekeza mu kirere cyangwa se akayerekeza ahateganye n'uburanga bwe ubwo ni bwo buryo bazamura mu maboko bitandukanye n'abayazamura bayatandukanyije kereka wenda iyo bibaye ngombwa yuko umuntu yazamura cyane cyane hejuru nk'uko byaje muri sunina nk'uko byaje nk'uko byagaragaye ku nwayimana muhammadis wa rwanda wasangirama yuko hari ahantu yajyaga azamuye amaboko cyane cyane rero iyo umuntu ayazamuye cyane cyane hejuru ku buryo mu kwaha kwe hagaragara icyo gihe ntabwo ayafatanya ntabwo afatanya ibiganza ariko noneho igihe atayazamuye cyane ibiganza bye arabifatanya akabyishyiza mu kirere cyangwa se akabishyira ahateganye n'uburanga bwe ariko yabifatanyije rero gutya umugaragu azamura ibiganza bye yerekeje inda y'ibiganza mu kirere cyangwa se ku buranga bwe byerekana yuko uyu mugaragu ari umunyembaraga nkeya

asuzuguritse yisuzuguye cyane imbere ya allahu subhanahu wa ta'ala kuzamura amaboko umugaragu hagati y'ibiganza ni icyerekana yuko uyu mugaragu yisuzuguye yerekanye yuko asuzuguritse cyane imbere ya allahu subhanahu wa ta'ala wa nikisari ndetse yerekanye yuko ari umunyembaraga nkeya afite kasoro wa izihari lilifakati wal lihajati ndetse wayimoo garagu abaa yeere kanayuuko achenechaane ndetse abeekanayuko achene koko afite haaja yaachiraachiinu ariigu saba aduu subhaana wataala abeekwanayuko achani achiraachiinu koko. reero fakaanad liidata sababan li ijaabate do'aa indhaha subhaana wataala. rero kubera izo mpamvu bitabiba impamvu kubera izo mpamvu tuvuze kuzamura ibiganza byerekana yuko umugaragu asuzuguritse byerekana yuko umugaragu nta mbaraga afite byerekana ko uyu mugarago nta gushuza afite byerekana yuko akeneye kuko kiriya kintu byerekana yuko koko ari umukene ari gusaba umukungu ari we umukungu w'abahuzungu arawihagije ndetse unahagirije ibiremwanya byose rero kubera izo mpamvu bita biba impamvu y'uko uyu muntu yakirirwa ubusabe bwe rero bityo umuvandimwe ntuza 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 kuzamura amaboko ntuza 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 ahandi shariya yabujije umuntu kuba yazamura amaboko iki ngiki ni ikindi ariko uwo busabe busanzwe muvandimwe uramenye ujye uzamura amaboko kuko ntigisabwa nkuko tubyumvishije muri haditi ndetse tugasobanura n'ibisobanuro by'iyi haditi impamvu Allah subhanahu wa taala agirira uyu muntu isoni ni ukubera iyi hari ni ukubwira kuzamura amaboko icyo bisobanura mu bigendanye no kwerekana yuko nta bushobozi yuko umugare agasuzuguritse n'ibindi والأحاديث التي فيها رفع النبي صلى الله عليه وسلم يديه عند الدعاء كثيرة دسن حديثي ذلك أن يكو إن ويمان محمد صلى الله عليه وسلم يجاق الزامور موقوي يجاق الزامور الله سبحانه وتعالى حديث ذكره علي شيطاني بل كان صلى الله عليه وسلم

نجيه يبغى ألمو هانو يزعموا لكن كرين هانو كما تقدم في غزوة البد في غزوة البدري حين رأى صلى الله عليه وسلم كثرة عدد المشركين على عدد المسلمين هو كتبه هو كتبه بفوز إنما قطعه أكل جام وجب بدري أهو إنه ما يمانة يزام مي أما بكو الله سبحانه وتعالى يميوكو أبوني يوكو مغلوب بشركين رموني نتشاني كرينزا أم مغلوب أم إسلامه فاستقبل نبي الله صلى الله عليه وسلم القبلة إنه ما يمانة يجيش كبرة هنما ثم مد يديه ودعا ربه عز وجل إن ويمانا يريك زكبرا هنما أسوا الله سبحانه وتعالى أزامو يأمروكوي أزامو يبغان زبج هجرو أنه يبزامو يهجرو كانه قال عمر ابن الخطاب رضي الله عنه عمر ابن خطاب الله أمني شي ميري ربزتي فما زال يحتف بربه مدا يديه تنهابقو إن ويمن محمد صلى الله عليه وسلم يرسل الله سبحانه وتعالى أزام يموكو مستقبل القبلة يرسق جكبلة حتى سقط رداءه عن منقبيه قبله ونعم بروي يريان بيه هجورو waguye kubera ko uzamura amaboko cyane iyi ni ye yerekana yuko byemewe ko umuntu yaza amaboko hejuru cyane igihe mu bibazo igihe ari mu kaga gakomeye cyane ibingibi nabyo ni yerekana ukuntu umugaragu aba akeneye ubufasha aba akeneye yuko abajugunyana batahari amusubiza ubusabe bwe nanone وكذا في حال القتح عندما أدعى صلى الله عليه وسلم على منبري لاستسقاء قال أنا بن مالك رضي الله عنه نوني إنكو جا جنزي كجيهي جيهي, جيهي كمفة أهو إن غيمان محمد صلى الله عليه وسلم يسبي إدوى يبساوى إنفرا كري أهجزي كري منبري أهجزي منبري إن إيمان محمد صلى الله عليه وسلم أصاب إيدوا الله سبحانه وتعالى يا من رجيم فرا جيه أمفا رياتيه قال أنا بن مالك أنا بن مالك أنا رفقتي رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم نبوني إن أني إيمان محمد صلى الله عليه وسلم يرفع يديه في الدعاء يزامuye أمبوكوي على رساوة الله سبحانه وتعالى حتى يرى حتى يرى بياضو ابتهي أم пока أطوننا يزامuye أمبوكوي أم пока أطوننا إن زوي يوم قاها كنوا محمد صلى الله عليه وسلم bivuze ngo amaboko yari yazamuye cyane mpaka abaswaba babasha kubona mu kwaha kwe uko hasa rero izi zose ni daliri zerekana yuko muri adabu zo gusaba ndetse no mu bisabo kugira ngo umuntu ubusabwe busubizwe harimo kuzamura amaboko by'umwihariko mu gihe umuntu ari mu makuba ari mu kaga komeye cyane ari mu bibazo akeneye gusubizwa akeneye ubufasha kuva kwa Allah hano ya batara ni byiza kuyazamura hejuru cyane twavuze ko kuyazamura umuntu ahangaha ayazamura ayatandukanyije naho igihe atazamuye cyane umuntu afatanya ibiganza hanyuma akabyakiza mu kirere cyangwa se akabyakiza ahateganye n'uburanga bwe icyongi ikikaba ari ikigendanye n'impamvu iyaga g tandatu

البداءة بحمد الله وتمجيده ثم صلاة على نبيه محمد صلى الله عليه وسلم قبل الدعاء ikintu cyakarindwi ikaba ni impamvu ikomeye cyane yo gusubizwa ku busabe bw'umuntu ndetse abantu benshi bakaba bakora ikosa bakaba bakora ikosa rikomeye cyane kubera kutamenya ikintu kintu impamvu ya karindwi alibada atu bihamira mbere yuko umuntu asaba igihe cyose arasabwa kubanza gushimira allahu subhanahu wa ta wa yarangiza akamutaka akamuha ikuzo akamuvuga ibigwi bye أكملت هذه السيف فزين جزء يفوزه ثم مسولات على نبيه محمد صلى الله عليه وسلم يران جزء أجساده إنما هي محمد صلى الله عليه وسلم قبل الدعاء برجوك أسبا إجليك جوزي إجلك تبيشين لهه فعن فضالة ابن عبيدة رضي الله عنه قال حديث يتردد في كم صلى على ابن عبيدة الله أمريشي من يفزتي سمع رسول الله صلى الله عليه وسلم رجلا يدع في صلاته لم نمجد الله تعالى يومي أن محمد صلى الله عليه وسلم ينفي شجي من وصحب به أريب

iramubwira ati ida swala ahadukum hanyuma intuna y'imana ihita bigisha hituvuga iti ida swala ahadukum umwe muri mwebwe naramuka akoze ubusabe ahangaha naho itua mana usae yabwisa iswaa ukubauaisaabisanura ubusabe mucyara mu ahadukum فليمدأوا بِتَحْمِيرِ ربه عز وجل وممن من يبقى ناشاق نقرأ أجي آوانزا أشمر الله سبحانه وتعالى أوانزا أشمر الله سبحانه وتعالى والثناء عليه نرى جزاء التاكي الله سبحانه وتعالى أمفقي أم أمتاكي أقول شجا سويفا نمازني ما تكتفوا الله <سؤال> سبحانه وتعالى يجزه نبينا محمد صلى الله <سؤال> عليه وسلم يجزه ثم يصلي على نبيه صلى الله عليه وسلم لما يهون جه نلجز السبيل إنو محمد صلى الله عليه وسلم وشوكش سورة الإبراهيمية نسقفها الله وصلاة وصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم ashobora kuvuga gutyo n'ubundi buryo butandukanye bwo gusabira imwe y'imana asoma hanyuma nyuma y'aho ngaho asoma ayadeho ba odo be hanyuma nyuma y'aho ngaho azasabe icyo ashaka iyi ngiyi ni imwe muri adabu ikomeye cyane ndetse n’impamvu ikomeye cyane mu gusubizwa ku busabirwa mu ariko abantu benshi bakaba hano ahantu batahitwaramu bata, bata, bata neza omuntuazaura amaboko atangira gusaba ibyifuzo byoya ugomba kubanza ugataka allahu wa wataala ukamushimira kunema zitandukanye allah yaguhaye ariko kibazo amaganya abari menshi niyo mpamvu muntu aatka atibuka allah subhanahu wa wataala rero mubanza agasimia allah wa wataala kunema nyinshi zitandukanye hanyuma yarangiza agataka allahu subhanahu wa ta'ala ukumutaka neza nukumutakisha tauhid uvuga calimati tauhid umuvuga ibigwi yoko ntawusengwa mukuniko gusengwa uretse allahu subhanahu wata'ala

سبحانه وتعالى ثم يثني بالصلاة والسلام على نبيه على نبي صلى الله عليه وسلم بيرو اتشوزو يه كم اسلام اجيه اجيه سوا اجيه اجيه تانجل او سبب اجيه اجيه سوا او يقدم بين يدي دعائه بري يوسي اقوم بكوانزه بليهكو أصحابه وسببه يبجي فوزه بيج أقوم الله سبحانه وتعالى وتمجيده كمفقهي بيج أكمو, أكمو وحمده يرزع يعني أكمو شيملا ثم يثنى, يثني بصلات والسلام

hari igihe cyiza cyane cyo gusubizwa ko ubusabe bw'umuntu kubera iki kubera yuko muri adana harimo gutaka Allah abasobanuro harimo kumuvuza harimo kumuvugaho ibigwi harimo kuvuga yuko abasobanuro ariwe wenyine usengwa mu kugusengwa harimo kumwezereza idini harimo kumuharira ibada harimo ku mutaka na swifan ziza zihebuje ndetse na muri azana harimo gusabira inwa y'Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallama rero kwa ko bino bino biri muri azana rero iyo umuislamu yikiriza azana hanyuma nyuma yo kwikiriza azana agahita agahita akora ubusabe bwe nyuma yo gusabira inwa y'Imana ali wasila hari yana hano heza gusubizwa kubera yuko haba Ba ända, hab haba habangirijwe gutaka Allah subhanahu wa ta'ala no kumushima ibigwi na swifan ziza zihebuje rero wa bihadha na alam wajha fadli du'a a ba'da sama'in adana rero ku ridangi byo tada tumenya impamvu kirya gihe ari gihe cyafadula ari gihe kiza cyane cyo kwakiga ba'da tashahudi

twabonye yuko umugaragu asoma atahiyatu yato aha twavuze yuko abari kuvuga abari gukuza wa abari ku mutakana twifaze amukuza amuvuga ibigwi avuga yuko allah ari ukwiye amagambo yose yikuzo ari we ukwiye ibikorwa byose byiza ari we wenyine uharirwa nk'ibada ubu wenyine ukorerwa ibikorwa bitunganye ndetse nyuma yaho ngaho umugaragu agahamya yuko nta usengwa mu kwego kuzengwa uretse arohs guhana aho ara aba ahakanye ibisengwa byose aba avuze yuko bisengwa muri baturi agahamya agahamya yuko Allah guhana wata ara we usengwa mu kuri ko gusengwa rero nyuma yaho ngaho umugaragu agasabira agasubizwa nimero y'imana yarangiza akanifuriza amahoro akifuza amahoro inyuma y'imana yanyuze akifuriza amahoro abayisilamu bose nawe ubwe atiretse nyuma y'aho ngaho agasabira inyuma y'imana muhammedi soro aho arahiwasanira rero nyuma y'aho ngaho iyo umugaragu ahise yisabira icyo gihe iyi yiduwaye aba ayisabye mu mwanya mwiza cyane ndetse aba aha igihe cyiza cyane kubera ukuntu aba yabanje gutaka aroza guhanawata ara kumukuza no kumuvugaho ibigwiye hanyuma iyo yisabiye rero kuba wari umwanya mwiza cyane ariko rero icyo babaje ni uko abantu aya mahirwe abacika hanyuma nyuma yo gusari bakina gutora salamu umuntu bagahita azamura ibiganza agasaba mu gusaba kwe ntabanze gutaka Allah supanu ara nawe abanze kumushimira ntabanze no gusabira nimwe y'imana agahita avuga ibyifuzo bye rero iduba nk'izi ngizi ntabwo zakirwa

wasana iya ndetse anamutaka amushimira azavanze ashimira Allah suhu wa taala narangiza amutake narangiza asabe imirimo y'imana narangiza asabe ubusabe ashaka rero iyi ni dariri yerekana yuko utazakora ibi ngibi وسيبغي وتزاجير و كوي حديثي أخرجه أبو داود حديث يشري هنا أبو داود والترمذي لسينا إمام الترمذي يشري الألباني لسي إمام الالباني أكبر akaba شيء من حديث

no gukora isitikafaru mbere yo gusaba kubera iki umuntu asabwa kwicyuza ndetse no gukora isitikafaru mbere yo gusaba ubusabe bwe fayina zonoba nyaririma wa hano wari arimo asira anajyabatiduha ni ukubera yuko ibyaha ni ikizubizi ni urusika ni bariyeri igira atari igira ingaruka mbi cyangwa se ituma ubusabe bw'umuntu butakirwa ibyaha ni bariyeri ni urusika rutuma ubusabe bw'umuntu butakirwa rero umuntu agomba kubanza akavana muri iyo bariyeri akayifungura akura isitikafaru ndetse anicyuza imbere ya aho wa ta'ala

umusatsi ye imisatsi ye ari inshwambagara ya mudu ya dayihina uyu mugabo nyuma y'uko ari ku rugendo yazamuye amaboko ye mu birere ya yarabi yarabi atakambira wa taala ariko wamata amuhu haramun ariko ibyo kurya bye ni haramu abivana mu nzira za Haramu wa bawu haramun ndetse n'ibyo kunywa bye abivana mu nzira za Haramu wamalbasuhu haramu ndetse nibyo yambara abivana mu za haramu bil bilharami ndetse yakuze ary haramu fa anna yustajabu lizalik hanyuma inimwe y'imana muhammadi sallallahu lh i wasalama arangiza avuga ati nigute uyu nguyu yakwakirwa ubusabi bwe mugabo nyuma y'imana muhammad israel ari kuvuga yarakusanyije impamvu nyinshi cyane zituma ubusabe bw'umuntu bwakirwa ariko hamwe n'ibyo byose haje bariyeri y'ibyaha ituma ubusabe butakirwa uyu mugabo rero yarakusanyije impamvu nyinshi zo gusubizwa impamvu ya mbere ari ku rugendo kuba umuntu ari ku rugendo ni impamvu yo gusubizwa k'ubusabe bwe nkuko byaje muri haditi yunayimana muhammad ishoramu ngari wa sanirema iyindi mpamvu ya kabiri uko uyu mugabo yari ari mu bibazo ivumbi ryamwuzuye imisatsi ye ishwambaguritse ari umuntu uteye impuwe uteye imbabazi yari ari muri harimi akeneye ubufasha nkuko kuba umuntu ari muri harimi

akavanirirwaho ibibazo aho bakamuvanira ibibazo ninde umusubiza rero iyi ni idarire yerekana yuko wa wundi uri mutarura ari imwe mu mpamvu ituma abawusubhanabuhatara amusubiza kubera yuko abawusubhanabuhatara ni umwe mu we ni umunyambabazi ni umunyemuwe wabanyeye mu we bose rero ko umuntu ari mu bibazo ari mu bizazane ni imwe mu mpamvu yo gusubizwa rero uyu muntu hamwe no kuba ari mu bibazo ari ku rugendo yuzuye ivumbi afite imisatsi y'izwambagure byerekana yuko ari muri hararimbi hamwe no kuba akusanyiriza mpamvu zose hanyuma ya mudu yedayihirasitama hari muri muntu yazamuye amaboko ye yazamuye ibiganza bye أبريكس مجرير هنما يعلن جزاء أولى توسل كويتوحيد الربوبية أهم قراءة الله سبحانه وتعالى يا ربي يا ربي هنما يعلن يا الله سبحانه وتعالى أم سواء هكذا ومطعمه حرام حرام نيجوك موجيني إن نيجي مبيني هرام بيتما وسابغو فهذا, فهذا الرجل قد توفر في دعائه عدد من الاسباب الاجابه ويوم فقد دعا ربه وهو, وهو مسافر يقول الله سبحانه يقول يقول ورفع يديه للسماء يقول يقول لكنه لم يستقف ايكم يكولي نهب يرين ذا حرام لم يستخفف عن حرام نهب ويجزي يليندا حرام فما ومطعمه وما من حرام يجوكم يجوكم بربي

لا تستبطئن الإجابة إذا دعوت وقد سددت طرقها بالذنوب تنوزا وني غوتشي وغوسوبيزوا وسبب غاوي نوزا وني اوتشي اوتشي وغوسوبيزوا وقد سددت طرقها بالذنوب kandi inzira zo gusubizwa ari wowe ubwawe wazifungiye bitewe n'ibyaha byawe rero abantu bari buvutamanywa nijoro nge narasabye we narasabye we maze imyaka itanu nsaba ariko wapi rero banza ukore tabuba banza ukore isitifaro nurangiza usabe kure yuko ibyaha zifunga inzira zo gusubizwa rero ntuzatakambe mbe ntuzatake ngo nagusubizwe ubusabe bwawe kandi ikibazo ari wowe ugifite ari wowe ubwawe wafunze inzira zo gusubizwa inzira ubusabe bwawe bunyuramo wari rara rara na di nkiyo sanara wa ni waseramajya aha ويتوب اليه في يوم مئة مره نيوما في ميمنه محمد صلى الله عليه وسلم رجاء يجوزه دس ادخوان التوبه كمونسي ايشرو الشنه ويحث امته على ذلك

nicyuza ko aho ari aho suhana batara icurujyana ku munsi imwe y'imana yababariwe ibyaha yababariwe ibyaha byose hamwe no kuba Allah yaramurinze ibyaha yanababariwe ibyaha byabanje ndetse n'ibyaha bizaza byose Allah yababariye ariko hamwe n'ibyo agerekaho no kwicuza ijana

iyi numwa zose n’abahanuzi bose umuntu ukurikira mu bwiza ni abubakarisideka muri uwo zose mu bantu bose babayeho uvanyeho intumwa z'imana n’abahanuzi umuntu mwiza namba wani ni abubakarisideka radiyo rahu hano hamwe n'imyunyayimana muhammadisirahwani wa sinilamayamwigishije iduwa azajya asoma iduwa iri mu kwemera ibyaha irimo kwemera yuko ari umunyabyaha نويي امانه ومبغي اللهم اني ظلمت نفسي ظلما كثيرا ولا يغفر الذنوب الا انت فاغفر لي مغفره من عندك وارحمني انك انت الغفور الرحيم نويي امانه محمد صلى الله عليه وسلم يبغي ابو بكر الصديق ما ذكرش ديوا يميري يوكو yemere yuko yihuguje yahuguje nafisi amahugu akomeye cyane ibi n'ibyerekana iki ni ibyerekana yuko ikiremwa aho kiva kikagera ntabwo gishobora kujya hanze y'abanyamahugu babandi bihuguje faya banki arimo nasi heri nafisi he rero birakwiye kumwishyirwamo wabona wifuza nafisi ye ibyiza agiterami minisitiri fadi minalistikfar watawuba yuko agomba kurushaho gukora isitikfar ndetse no kwishyuza cyane maa ikarari warengwari ntitarafi bizambi harimo no kwemera no kwemera yuko ari umunyabyaha no kwemera yuko yakoze ibyaha runaka akabyemera

rcma bayina ya dayido ihe rrabehe anzabongerera by'umwihariko nk'igihe agiye gusaba allahu subhanahu wa ta ra ahongaho naho havuka ikibazo ati ngewe nizizi imana yuko nazasubira nkujya nkasubira nta kibazo ntiwongere wongere wicuze wongere usubire wongere wicuze nkuko byaje muri hadithi iri muri sahih ibukhari aho hadithi yerekana yuko muri maana zayo yerekana yuko wa wundi cyangwa se umugaraguha waba uzi ubuhanga wata arakora icyaha akicuza agasizanya waba uzi ubuhanga wata ariko atazongera akongera akicuza akongera akabwira waba uzi ubuhanga atazongera akongera akicuza akongera akongera kora icyaha akongera akicuza akabwira Allah ko atazongera akongera kora icyaha akongera akicuza akabwira Allah ariko atazongera mupaka waba uzi ubuhanga atakangahita kugira ibyo ushaka kujya gushaka buri kuzajya ukora icyaha nzajya mubabarira rero iyi hadisiyo iyi hadisiyo nayo yerekana yuko uwabundi ukora icyaha agasubira ntabwo agomba gucika intege agomba gukomeza akicuza agomba gukomeza akicuza kwa aroje ubuhahirane wata ara rero ubusitani ifatira abantu aho ngaho ategura igihe isezeranye imana yuko nazabizigira kugira ngo abyongere atemba afite isoni zo kongera guha abawusipa ntizare isezerano noneho umuntu akaguma aho ngaho noneho umuntu akaba ari aho ngaho adakora tabuba kure yuko yahaye arura isezerano agira ngo yakaryica irya kabiri akaryica irya gatatu akaryica avuga noneho eba tabanz iyiteho tayari nza tawuba buri kukoza zicyaha ugomba gukora tawuba ni ibirisi iba ihushuka cyangwa se nimutego mubisha wa shitani fa zalika halika sababuni tauba lilahi aleihi rero ubusabe buba impamvu yokomugaragu akora tauba kuri ko agiye gukora ubusabe akabanza akicuza niyo mpamvu ikomeye itwarira umuntu kuba yakora tabuba wa adaha wa adaha n'ijabati do aha iri wa emutaha iri so arahu ndetse na tabuba niyo mpamvu y'uko umuganga we yakirirwa ubusabe bwe ndetse n'ibindi yifuza bindi yasabye arahu su arahu wa ta iki ngiki rikaba ari ibisabwa umuntu asaba kugira ngo ubusabe bwe bwakirwe reba tubinyutsemo twirukanka mu buryo bwica makeya umutaha twa tureba n'izindi n'ibindi bisabwa muri adabu ndetse no muri sharati cyangwa se muri shoruti mu byangombwa bisaba kugira ngo ubusabe bw'umuntu bwakirwe natabimwa ndetse n'ubutaha nkurikije irihamwe ririhamwe ririhamwe na miriyoni mirongo ine